ko mu gihe nagitwara nshobora guhita ntekereza kubijya kujya kwiga ndahita mbivuga muri ubu buryo ntabwo ndi guce hirya rwose kubera ko ntwaye igikombe ubu ngiye gutangira kwiga ibijyanye na coaching nubwo bisaba igihe kirekire ntabwo ari ibintu byo kwihuta ubwo birasaba ko umuntu atangira kwiga petit à petit yo licence D nyibone licence C ndetse n'andi ma licence atandukanye ubwo birasaba no guhera hasi kugira ngo mbashe kuviva iyo experience ariko promise nene haya abantu gushize ko ni ntwari igikombe nzajya muri coaching ubu noneho nabikonfirm ubu ngo ngiye gutangira coaching cyokora ntabwo ndi buhite ntakaza umwuga witangaza makuru ndagerageza kubijyana mbi balance ubwo kimwe kizarusha ikindi imbaraga ubwo kimwe nzakireka njye mu kiyi hanyuma anta ikanyona nkifuza kubaza kino kibazo mbe muri no shamwa ry'agaciro ibyangwa bakwenda mitana na prof cyangwa tandi kubazaho turimo turabona amakipe hano mu Rwanda yaba APR Rayon Sport amakipe akomeye arimo aritabaza cyane ibigendanye n'abakinnyi b'abanyamahanga by'umwari ko duhere kugenda kubazamo yaba Kiyovu nayo biravuga ko ijye kuzana umunyamahanga yaba APR yaba Rayon Sport kumanuka abazamukura amakipe menshi hafi agira hafi ku icumi agiye kugira abanyezamu b'abanyamahanga ku ruhande rwawe ubibona ute ese ni urwego rw'abakinnyi ba hasi mu Rwanda rwagiye hasi habuze iki cyangwa se ubyumva ute muri rusange yagira ngo ni ikintu gikomeye cyane umuntu yashimira federasiyo shyira muri gipira amaguru mu Rwanda ndetse n'abandi bayobozi babigezemo ari kugira ngo abanyamahanga bagaruke abanyamahanga bakora ibintu bibiri abanyamahanga bunganira abene igihugu kubasangiza experience na bumwe mu bumenyi budasanzwe bagiye bakura mu bihugu bitandukanye ndaguru urugero nka Tadeu Luanga Pele yaguze n'umukinnyi wa ekipe nasionali y'Abarundi ya Uganda wakinnye igikombe cya Afurika n'umukinnyi wakinnye muri Tanzania n'umukinnyi wakinnye mu Barabu mbere yo kwaza muri Simba n'umukinnyi wakinnye muri muri Djibouti n'umukinnyi ufite experience ku buryo kuza kwe hari icyo bizongerera ruboneka hari icyo bizongerera n'abandi bakinnyi bayitera batandukanye icya kabiri ku bakinnyi b'abanyamahanga bongera competition mu gihugu uyu munsi ngira ngo murabizi muri abanyamakuru mwebwe cyane shampiyona ikomeye ku isi muri shampiyona abongereza muri shampiyona nk'ebyiri cyangwa eshatu zikomeye ku isi twese turabizi cyane that's why banatwara shampiyona zirenga n'ibindi bitandukanye nta kindi gituma shampiyona abongereza ikomeye ni abatoza beza b'abanyamahanga n'abakinnyi beza b'abanyamahanga biyongera ku beza babene igihugu wabikombina bigatanga umusaruro yaba muri ekipe nasionali y'abongereza ngira ngo murabyibuka ko bageze muri demi finali ya mondiali yabereye muri mu Burusiya kandi bafite ikipe ikirije n'abakinnyi batoya bivuze ngo rero ku rundi ruhande kompetisi igiye kwiyongera ndetse hari n'icyo baje guha abana bacu ndavuga abakinnyi b'abanyarwanda ku buryo ushobora kuzatanga umusaruro kuri ekipe y'igihugu ndetse no ku ruhando mpuzamahanga ku matireba atandukanye kuko APR yarabigerageje ntibyakunda ndetse n'andi makipe yarabigerageje adafite abakinnyi b'abanyamahanga baremereye uyu munsi niba baje kumenya neza ko APR Rayon Sport Kiyovu Mukura AS Kigali Police n'izindi kipe zose zizagira amahirwe yo gusohoka zishobora kuzagera kure hashoboka mu marushanwa mpuzamahanga ugarukira kwa cyane ku banyezamu nagarukira ugira cyane ku banyezamu nibo wenda akenshi akenshi bakunda kuvuga mu bikorwa byo kuba bamwe banatsindisha ikipe byo baremo amafaranga kuko amakipe menshi yamaze kubahararukwa ni ubushobozi buke cyangwa nuko abayobozi cyangwa se bamwe mu banyamahanga duke mu makipe batarimo barizera abo banyezamu ni ibintu bibiri byatumye abazamu benshi baza b'abanyamahanga muri shampiyona y'u Rwanda ikintu cya mbere dufite krize y'abazamu ndaguha urugero uyu munsi ya East Kigali yatakaje Kimenyi hari undi muzamu w'umunyarwanda ifite ntawe uyu munsi Kiyovu Sport iramutse itandukanye na Kimenyi hari undi muzamu uhari jya muri Rayon Sport uyu munsi bonera agiye hari undi muzamu uhari se kubera ko Adolphe asigaje amezi agera kuri abiri amezi atatu kugera mu kwa mbere nibwo kontrari zarangiye dufite krize y'abazamu b'abanyarwanda ni bake cyo ni kimwe icya kabiri kubera ko ari bakeye bageze ahantu barirara kubera ko nta competition bafite ariko kimwe mu bintu bisunitse Fiacre buriya nubwo ari umuzamu mwiza ugiye muri South Africa asunitswe na Onyango umuzamu w'umunyakenya wari uri kuri bande touche ako kantu ntekereza ko kuba Mario ari muri APR ari wenyine ntabwo byatuma atirara nawe byatuma yirara kubera ko ahemberwa ku gihe ikipe iratsinda hano muri shampiyona ni wenyine nta musimbura afite uruvuga ngo bituma habamo kwirara ariko abantu babiri iyo harimo akantu ka kompetisiyo nta muntu waryama ni nayo mpamvu uyu munsi twari tugikinisha migi na Haruna impamvu ni iyi Haruna yakinnye muri Rayon Sport na Perez z'abanyamahanga ku buryo byageze hano bamuhengeka
Migi yageze ahantu yimuranya kugendera Mafisango amuvana kuri gatandatu Mafisango amumengeka kuri gatatu migajya sisi kubera ko yabimeritaga ari yabikore so muyane magambo kubera ubuke bw'abakenya b'abanyarwanda hari harimo kwirara ndetse yona competition y'abantu ariko kuba abanyamahanga baje tugiye kubona competition y'abakenya b'abanyarwanda ndetse n'abakenya b'abanyarwanda kizamu ntabwo ikipe y'igurwa riri buhungabane kuko dushobora kuba twabura umwe mu banyarwanda bari mu Rwanda byibuze atakandagira mu cyego gasanga mu banyeza bwenda 10 bose ari mu Rwanda b'abanyamahanga nimba tubona umwiza mu Burundi umwiza mu Uganda umwiza mu kipe y'igugu ya Congo Brazzaville nandi nabandi banyeza mu benshi na gasigira y'imbaza abazamu ntabwo biri bugira ingaruka ku kipe y'igugu Rwanda kubwira gukenda gasanga iyi mwakinisha abakinyi bakari batanabanza mu cyego gasanga noneho bigize bitanga umusaruro mu kipe y'igugu krizi kiyongera yangira ngo kukijyanye na cyane mwari mukomoje uwo hekerezaho kukijyanye na cyane ko ntabwo turi bugire ikibazo cyane kubera ko dufite Pierre dufite Adolf dufite Rihungu dufite Gaye nabazamu bakiri bato iki cyaba ari cyo gihe cyabo cyo kugira ngo nabo balance carrière yabo berekane ko bashobora kuba baba bazamu bashobora kuba bahagarira Rwanda muri cyane ariko kibazo nuko bashobora kudakina kibazo nuko bashobora kudakina barishije ntekereza ko nibaramuka batagiye ngo baryame nabazamu bafite tala Pierre afite tala Adolf afite tala Rihunga afite tala umuzamu bitaga Gaye afite tala nabandi bazamu batandukanye patience wa espoir werekeje muri equipe ya Bugesera nawe n'umuzamu ufite tala so no kuvuga ngo ikibi nuko bakwiyakira bakajya muri zone ya comfort kumva ko ngomba guhembwa haje umunyamahanga ari ugomba gukina ariko mu gihe cyose bari buze gukanguka mikino ya championnat mikino y'amahoro y'igikombe cy'amahoro ntabwo babura umwanya wo gukina ni n'impamvu ntekereza ko bataryamye ntabwo twagira ikibazo cyukora baryamye icyo bagaragaje cyaba ari ikibazo gikomeye cyane byatugira ingaruka dusoza ubutumwa ku bakinnyi b'abanyarwanda yo ku giti cyawe nkawe anta gira icyo wisanga cyangwa se ugira igenera message abakinnyi b'abanyarwanda bari hano mu gihe cy'u Rwanda bakina shampiyona mu gihe cy'u Rwanda ari nabavuga ati bakabitegera ati giringiraga cyangwa se bamwe bakinnyi basohotse mu Rwanda bagiye gukina hanze barishimira yuko yego basohotse ariko competition bagiye gukina hanze bugasanga irakiririkije kuri munsi iyo basana mu Rwanda kuko akenshi abagarutse bari mu Rwanda baragiye hanze bagaruka usanga bari munsi y'aba Hagere izama buri parita. Yeah.